Muri ibi birori byo kwita izina abana b'ingagi hagaragayemo kandi udushya dutandukanye aho bwa mbere mu mateka y'uyu muhango hagaragayemo umwana w'imyaka 13 mu bashyitsi b'icyubahiro bise izina abana b'ingagi reka tubibaze nabyo Pio Mbarushimana yafatanyije na Ali Muhirwa Welcome Elvin Ineza Elvin Ineza wiga mwaka wa gatandatu mu ishuri ribanza rya Regina Pacisi mu karere ka Musanze yanditse amateka Izina nahisemo kumwita ni nibagwire nkaba nahisemo kumwitira izina kugira ngo nifurize umuryango wasigasira kwaguka no kugwira Bine ishema umukobwa w'Umunyarwanda ukiri muto wahawe amahirwe yo kwita izina umwana w'ingagi wavutse nzakomeza gushishikariza bagenzi banjye gukunda no kubungabunga ibidukikije no guteza imbere ubukerarugendo murakoze by'umwihariko umubare munini mu bana 23 b'ingagi bahawe amazina n'ingagi ngore Abaturage bitabiriye ku bwinshi ibirori ugiranyije n'umwaka ushize aho barenze 30,000. Bose bahawe amafunguro maze bagaragaza uko bakozwe ku mutima n'uburyo ibirori byari biteguye neza. Batugaburiye, twariye, twanyoye, nta nyota twagize, nta nzara twagize, tunaratashe twishimye cyane. Icya mbere cyankoze ku mutima mu byo nabonye uburyo bakira abatugana. Barabaje kwita amazina baturutse abanyamahanga u Rwanda rwose rwakira neza ikindi nabonye gitangaje isuku y'ahantu twari turi byari bitangaje rwose ni byiza cyane abandi bajaga baza bakambwira ibyiza byaho nanjye byabaye ngombwa konza kureba uko abanyamahanga baza baje kwita abana b'ingagi nabonye ari byiza kuko bihesheje ishema igihugu cy'u Rwanda kona haje abanyamahanga benshi nabonye nishe mu Rwanda rufite muri Afurika kwita izina abana b'ingagi ni igikorwa kimaze kubaka izina ku rwego mpuzamahanga aho ibyamamare bikomeje kugaragaza inyota yo gusura u Rwanda nk'uko byumvikanye mu butumwa bw'icyamamare mu bagezweho mu mupira w'amaguru Kylian Mbappe Et vous pouvez rendre visite au bébé Ubu wasura umwana w'ingagi nahaye izina njye na bagenzi banjye dukinana mu mwaka wa 2021 umwana ingeri vuba aha ndaza kugusura mu Rwanda kimwe n'abana bahawe amazina na Bernard Lama n'inshuti yanjye Joachim Noah Abaturage baturuka mu turere twa Rubavu Nyabihu Burera na Musanze bafashijwe kugera habereye ibirori kuko kuri inshuro hongerewe umubare w'imodoka zigera kuri 40 z'abatwaye mu Kinigi zinabasubiza mu mirenge yabo ibirori birangiye ariko nanone umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB Claire Kamanzi yasabye abantu kwandika itariki y'umwaka utaha kubera ko uyu muhango uzababaye ku nshuro ya 20 ati mu byandika ahantu ibigaragaza ko u Rwanda ruziziza kwita izina abana b'ingagi ku nshuro ya 20 bizaba nabyo ari bicika Mbarushimana Pio TV Rwanda ikinigi mu karere ka Musanze